tumenye inyigisho za Kiliziya. Urashaka gusobanukirwa n'amahame ya Kiliziya? Waba se ugishidikanya ku nyigisho Kiliziya tugezaho? Tega amatwi ikiganiro tumenye inyigisho za Kiliziya. Bavandimwe bakunzi ba Radio Maria Rwanda, ijwi rya Gikristo riguherekeza aho uri hose, nimugira amahoro y'Imana. Kristo Yesu akuzwe. Bifurije ikaze mu kiganiro tumenye inyigisho za Kiliziya. Mu kiganiro cy'uno munsi turakomeza kwibanda ku ngingo irebana no guhamya kwemera kwa Gikristo, irebana na Kiliziya, igira iti nemera Kiliziya Ntagatifu Gatolika. Uno munsi tukaba turi bwibande kuvuga kuri Kiliziya nk'ingoro ya Roho Mutagatifu. Reka dutangire iki kiganiro twiyambaza Roho Mutagatifu, tunatega amatwi ijambo ry'Imana ryo mu ibaruwa ya mbere Pawulo intumwa yandikiye Abanyakorinti, umutwe wa gatatu. Ngwino Roho Mutagatifu, ngwino dutoze umuco mu ijuru, ngwino umubyeyi w'abakene, ngwino soko y'ibyiza, ngwino rumuri rw'imitima, uri umuhoza usumba byose, mbere umushyitsi muhire, uhumurize umutima wanjye. Ni wowe buruhukiro bw'abarushye, ni wowe umara inyota abayifite, ni wowe uhoza abarira, ni wowe uhabura abahabye, ni wowe rumuri ruhire, rwuzuye mu mitima y'abakwemera. Ntacyo twashobora udahari, nta n'icyo twagira, sukura ibyanduye, sukira ibyumiranye, umura ibyakomeretse, oroshya imitima ikomeye, susurutsa imitima ikonje, garura imitima y'abahabye. Abawe bakwemera, bakwizera, wahe ingabire zawe uko ari indwi, wahe n'igihembo cy'ibyiza bakoze, wabere iherezo mu buhire bwawe, uzabahe n'ibyishimo bidashira. Amen. Bavandimwe bakunzi ba Radio Maria Rwanda, mu ibaruwa ya mbere Pawulo intumwa yandikiye Abanyakorinti umutwe wa gatatu, umurongo wa 16 kugeza ku murongo wa 17, Pawulo intumwa twibutsa ko turi ingoro y'Imana, turi ingoro ya Roho Mutagatifu. Aragira ati, ubwo se ntimuzi ko muri ingoro y'Imana kandi ko Roho w'Imana abatuyemo? Ntihagire rero usenya ingoro y'Imana, Imana we izamusenya. Kuko ingoro y'Imana ari ntagatifu, kandi iyo ngoro ni mwebwe. Twese aba Kristo twakiriye Roho Mutagatifu muri batisimu, abahawe gukomezwa twasenderejwe ingabire za Roho Mutagatifu. Duhamagariwe rero kuba koko ingoro isukuye, ingoro zisukuye z'Imana. Buri wese ahamagariwe kugira umutima we ingoro y'Imana, ingoro ya Roho Mutagatifu. Imitima yacu ikomeze kuba isukuye, maze buri wese abe koko ingoro ntagatifu ikwiye Imana. Bavandimwe, twifashishije igisima Kiliziya Gatolika dukomeje ibiganiro bidufasha gucengera ukwemera kwacu. Turimo kwibanda ku gice cya mbere cya Gatekisima Kiliziya Gatolika kirebana no guhamya kwemera, akaba ari igice gisobanura indangakwemera n'amahame yo kwemera kwacu. Uno munsi turakomeza ku ngingo ivuga kuri Kiliziya, ivuga iti nemera Kiliziya Ntagatifu Gatolika, tuvuga kuri Kiliziya nk'ingoro ya Roho Mutagatifu. Muri iki kiganiro muri kumwe na Padiri Senan Ephraim, umuyobozi wa gahunda za Radio Maria Rwanda. Itatsa mahoro
mana yanjye nawarusha amahirwe abatuye mu ngoro yawe agahora bagusingiza uhoraho ugaba w'ingabo iwawe koko hateye ubwuzu amhora ku mutima nahogojwe no kuhakumbura mana nyir'ubuzima bavandimwe bakunze ba Radio Maria Rwanda dukomeje ikiganiro tumenyesha za Kiliziya uno munsi tugiye kwibanda ku ngingo igira iti nemera Kiliziya Ntagatifu Gatolika tuvuga ku gice kigira kiti Kiliziya Ingoro ya Roho Mutagatifu kuri ino ngingo irebana Kiliziya kuri iki gice twahereye ku kuvuga kuri Kiliziya umuryango w'Imana tuvuga kuri Kiliziya umubiri wa Kristo turakomeza rero uno munsi dusoza kuri icyo gice tuvuga kuri Kiliziya nk'ingoro ya Roho Mutagatifu. Nk'uko Mutagatifu Agusitini abisobanura, akamaro roho zacu zimarira ingingo zacu, niko Roho Mutagatifu amarira ingingo za Kristo, umubiri wa Kristo ari wo Kiliziya. Uko dufite ingingo nyinshi zigize umubiri umwe, tukagira roho ufasha izo ngingo, nako Kiliziya umubiri wa Kristo ugizwe n'ingingo nyinshi ariko ubumwe bw'izo ngingo bukaba bushingiye kuri Roho Mutagatifu Roho Mutagatifu akaruye soko y'ubumwe Roho wa Kristo nk'ishingiro ritagaragara n'utuma imyanya yose y'umubiri yunga ubumwe yaba hagati yayo cyangwa hamwe n'umutwe wayo uyigenga kuko roho aba wese ko yakabaye mu mutwe wese uko yakabaye mu mubiri wese uko yakabaye muri rugingo ruwugize kuko rero Roho Mutagatifu asendereye umwana w'Imana Yesu Kristo iteka ryose Kristo bivuga wasizwe n'Imana Data akaba asendereye Roho Mutagatifu iteka ryose Yesu Kristo akaba umutwe w'umubiri we ari wo Kiliziya uwo mubiri nawo ukaba usendereye Roho Mutagatifu kandi none Roho Mutagatifu akaba muri buri rugingo akaba ari muri buri wese umwemera wese wemera Kristo Roho Mutagatifu agira Kiliziya ingoro y'Imana nzima nkuko Pawulo intumwa bitubwira mu ibaruwa yandikiye Abanyakorinti ibaruwa ya kabiri ya Pawulo intumwa yandikiye Abanyakorinti umutwe wa gatandatu 16 agira ati mbese ingoro y'Imana yasangirwa ite n'ibigirwamana erega nitwe ingoro y'Imana nzima nk'uko bwayo byivugira iti nzatura muri bo nzatambagirirwa hagati muri bo maze nzaba Imana yabo nabo bazambere umuryango Imana ituye muri twe ituye mu ngoro yayo mbe na mbere mu mitima yacu icyo dusabwa nuko gusukura imitima yacu kano kwakira Imana kuyiha karibu amagambo ari mu ibaruwa Paul ntumwandikiye Abanyakorinti ibaruwa ya mbere Paul ntumwandikiye Abanyakorinti umutwe wa gatatu 16 kugeza ku 17 twahereye muri kiganiro atwibutsa ko nyine twese abakristo turi ingoro y'Imana turi ingoro ya Roho Mutagatifu Paul umwe akavuga ati ubwo se ntimuzi ko muri ingoro y'Imana kandi ko Roho w'Imana abatuyemo nanone mu ibaruwa Paul ntumwandikiye Abanyefezi umutwe wa kabiri 21 kagira ati ibimwubatseho byose bizamuka bisobekeranye neza bigahinduka ingoro ntagatifu ibereye Nyagasani ibyubatse kuri Kristo byose bizamuka bisobekeranye neza bigahinduka ingoro ntagatifu ibereye Nyagasani Imana Data Mutagatifu Irene wa Lyon asobanura ino ngingo agira ati koko rero
Kiliziya ubwayo niyo yahawe ingabire y'Imana. Kiliziya niyo yaragijwe ubumwe na Kristo. Ni ukuvuga ko Roho Mutagatifu ari we ngwate y'ubudashanguka, umuhamya wo kwemera kwacu n'urwego twuriraho tugana Imana. Koko rero, aho Kiliziya iri niho Roho w'Imana ari, aho Roho w'Imana ari niho Kiliziya iri ndetse n'ingabire zose. Roho Mutagatifu twamuhayeho umuganura cyangwa ingwate y'ubudashanguka. Imana yaturemeye ubugingo bw'iteka, Imana yaturemeye kuzabana nayo, nk'ikimenyetso rero yaduhaye Roho Mutagatifu nk'umuganura. Roho Mutagatifu akaba umuhamya wo kwemera kwacu n'urwego twuriraho tugana Imana. Ibyo rero ahari Kiliziya hari Roho w'Imana, Roho w'Imana ari niho Kiliziya iri ndetse n'ingabire za Roho Mutagatifu. Papiyo wa 12 aragira ati: Roho Mutagatifu ni ishingiro ry'ibikorwa byose bibeshaho kandi mu by'ukuri bitanga agakiza mu ngingo zinyuranye z'umubiri. Akoresha uburyo bwinshi mu kubaka umubiri wose uko wakabaye mu rukundo, kubw'ijambo ry'Imana rifite ububasha bwo kubaka inzu, nk'uko Mutagatifu Luka bivuga mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa, mutwe 22:32. Kiliziya yubaka umubiri wa Kristo kubw'ijambo ry'Imana, kubwa batisimu yubakisha umubiri wa Kristo, kubw'amasakramentu akuza kandi agakiza ingingo za Kristo, kubw'ingabire yahawe intumwa ikagira n'umwanya w'ibanze mu mpano atanga, kubw'imigenzo myiza ituma abantu bakora icyiza, no kubw'ingabire nyinshi zidasanzwe aheramo abayoboke be ubushobozi n'ubwitange mu kurangiza inshingano zinyuranye n'imirimo y'ingirakamaro mu guteza imbere ivugururwa n'iyubakwa rya Kiliziya. Roho Mutagatifu akoresha ubwo buryo bwinshi mu kubaka Kiliziya, ijambo ry'Imana, batisimu, andi masakramentu, ingabire ze, imigenzo myiza ndetse n'izindi ngabire zidasanzwe, karisme, hari ingabire zidasanzwe zose aha abayoboke ba Kristo, abayoboke be igihe ashatse n'uko ashaka. Mu ibaruwa Pawulo ntumwandikiye Abanyefesi 4:16, dusobanurira ko nyine turi umubiri umwe ariko ugizwe n'ingingo nyinshi. Pawulo ntumwaragira ati: ni we uha umubiri wose gutera hamwe mu ngingo nyinshi ziwugize, zikawucunga buri rugingo ku rugero rwarwo, akanawuha gukura no kwiyubaka mu rukundo. Naho mu ibaruwa ya mbere Pawulo ntumwandikiye Abanyakorinti 12:13, Pawulo ntumwa katwibutsa ko twese ababatijwe twahawe Roho umwe. Aragira ati: twese twabatirijwe muri Roho umwe ngo tube umubiri umwe, twaba Abayahudi cyangwa Abagereki, twaba abacakara cyangwa abigenga, twese twuhiwe Roho umwe. Roho Mutagatifu ni we soko y'ubumwe, ni we utwunga hagati yacu nk'ingingo z'umubiri umwe ari wo Kiliziya. Kristo akaba umutwe w'uwo mubiri we ari wo Kiliziya. Koko ni bande nabakora gushaka kw'Imana bazaturuka mu mpande z'isi, bandutira isano y'amaraso, nibo bavandimwe banjye, nibo bavandimwe banjye.
ya kiriziya ndakunda abanyirimo nibo bavandimwe banjye isange isumbe y'amaraso nzabaza ku mutima nibo muryango wanjye ndakunda kiriziya ndakunda abanyirimo nibo bavandimwe banjye isange isumbe y'amaraso nzabaza ku mutima. Sabatehe bafite indoro nkiya Yesu bafite imvugo nkiya Yesu indahemuka mu buzima imiriba nyizubutungane nibo umuryango wanje nibo umuryango wanje ndakunda kiriziya ndakunda abayirimo nibo bavandimwe banje isange isumbe y'amaraso nzabaza ku mutima bavandimwe bakunzi ba radiyo Maria Rwanda, dukomeje ikiganiro tumenyesho za kiliziya. Hano munsi turimo kwibanda ku kuvuga kuri kiliziya nk'ingoro ya Roho Mutagatifu. Mu kuvuga kuri kiliziya nk'ingoro ya Roho Mutagatifu, tuvuge ku gice kivuga ku ngabire, ingabire za Roho Mutagatifu, le charisme. Mu rurimi rw'Igifaransa bavuga charisme, ariko hari na don. Mu Kinyarwanda rubwo tuvuga ingabire n'impano, turakuvuga ko charisme ari ingabire cyangwa impano zidasanzwe. Hari ingabire ndwi za Roho Mutagatifu, twavuga ko twese duhabwa abakomejwe. Hakaba noneho n'ingabire zidasanzwe Roho Mutagatifu atanga igihe ashakiye no kwashatse byose kugira ngo kiliziya ikomeze ikure. Ingabire zabo zidasanzwe cyangwa izoroheje ni impano za Roho Mutagatifu zifitiye kiliziya akamaro mu buryo buziguye cyangwa butaziguye, kaba zibereyeho kubaka kiliziya, gufasha abantu no guha isi ibyo ikeneye. Uwakiriye ingabire agomba kuzakirana umutima ushimira kimwe n'abayoboke ba kiliziya bose. Ingabire itangirwa akamaro rusange. Koko rero izo ngabire ni ubukungu butangaje bw'impano z'ingirakamaro mu gutera ibakwe ry'iyogezabutumwa no mu gutagatifuza umubiri wose wa Kristo ari wo kiliziya. Nyamara izo ngabire zigomba koko kuba zikomoka kuri Roho Mutagatifu kandi zigakoreshwa byuzuye mu buryo buhuje no gushaka k'uwo Roho nyine. Ni ukuvuga mu buryo buhuje n'urukundo arirwo rugero nyarwo rw'ingabire. Bavandimwe bakunzi ba Radio Maria Rwanda, Pawulo intumwa asobanura iby'ingabire mu ibaruwa ya mbere yandikiye Abanyakorinti mu mutwe wa 12, akavuga ingabire zitandukanye. Noneho agasa nk'aho abwira ko muri izo ngabire zose ingabire ibumbye izindi zose, izisumba zose ari ingabire y'urukundo. Mu mutwe wa 13 iyo baruwa ya mbere yandikiye Abanyakorinti asingiza iyo ngabire y'urukundo agira ati, naho navuga indimi z'abantu n'iz'abamarayika ariko singira urukundo, naba ndi nk'icyuma kibomborana cyangwa inzogera irangira. Naho nagira ingabire y'ubuhanuzi ayishurirwa amayobera yose y'ubumenyi bwose. Naho nagira ukwemera guhambaye kumwe gushyigura imisozi ariko ntafite urukundo ntacyo mba ndicyo. Naho nagabiza abakene ibyo ntunze byose, naho nahara umubiri wanjye ngo utwikwe ariko nta rukundo mfite ntacyo byaba bimariye. Urukundo rurihangana, rwitangira abandi, ntirugira ishyari. Urukundo ntirwirarira, ntirwikuririza, ntacyo rukora kidahwitse,
ntirondera karakarwo ntirurakara ntirugira inzika ntirwishimira karengane ahubwo ruhimbazwa n'ukuri urukundo rubabarira byose rwemera byose rwizera byose rukihanganira byose urukundo ntiruteze gushira ubuhanuzi se buzashira indimi zose zizaceceka ubumenyi se buzayoka kuko ubumenyi bwacu bucagase kimwe n'uko ubuhanuzi bwacu bucagase igihe rero byuzuye bizahinguka iby'igicagati bizazimira mu gihe nari umwana navugaga ay'abana nkatekereza nk'abana nkazirikana nk'abana aho mbereye umugabo nikuyemo ibyarwana byose ubu ngubu turasa n'abarebera mu ndorerwamo ku buryo budafututse ariko hari igihe tuzarebana imbona nkubone ubu ngubu ibyo nzi biracagase ariko icyo gihe nzamenya nk'uko nzwi kugeza ubu ukwemera kwizera n'urukundo kwari bitatu birabangikanye ariko icy'ingenzi muri byo ni urukundo Pawulo intumwa arondora ingabire zitandukanye akavuga rukuvuga mu ndimi ku wavuga mu ndimi nta rukundo ntacyo byaba bimaze yaba ari nk'inzogera irangira nubwo umuntu yaba afite ingabire y'ubuhanuzi agashorwa amayobera y'ubumenyi bwose ariko nta rukundo nabwo ntacyo byaba bimaze niyo umuntu nabwo yafasha abakene abatishoboye ariko atabigiranye urukundo nabwo ntacyo byaba bimumariye niyo avuga ku migenzo mbonezamana kwemera kwizera n'urukundo koko iyo migenzo mbonezamana aravuga ati irabangikanye ariko uw'ingenzi ni urukundo niyo mpamvu ari ngombwa buri gihe kugira ubushishozi ku byerekeye ingabire nta ngabire n'imwe itanga uburenganzira bwo kuburizamo no kutubahiriza amabwiriza y'abashumba ba kiliziya ingabire nk'uko Pawulo intumwa abivuga mu ibaruwa ya mbere yandikiye abanyakorinti umutwe wa 12 umurongo wa 7 agira ati koko rero buri wese ahabwa kugaragaza ibyo roho w'imana mukoreramo ngo bigirire akamaro bose ingabire bisobanura kugaragaza ibyo roho w'imana gukoreramo kugirira akamaro bose hari ingabire roho mutagatifu aha washaka n'igihe ashakiye ariko kandi hari abatuyobora abashumba ba kiliziya ni ngombwa ko ingabire ziguma muri kiliziya kandi abayobozi abashumba ba kiliziya nibo bavuga bafite izo nshingano zo kuyobora kiliziya no gufasha izo ngabire zitandukanye kugira ngo zifashe imbaga y'Imana ntabwo rero umuntu yakwitwaza ko yumva afite ingabire iyi n'iyi ngo abe yasuzugura abashumba ba kiliziya muri kiliziya hagiye habaho gisa n'amakimbirane hagati y'ingabire n'ubuyobozi mu rurimi rw'igifaransa hakabamo karisime na majisitere aba ni ngombwa ko abahawe ingabire izo ngabire zose zikomeza kuba muri kiliziya nk'uko inyandiko y'inama nkuru ya kiliziya ibereye Vatikano bwa kabiri ivuga kuri kiliziya iyi nyandiko yitwa Lumen Gentium mu rurimi rw'ikilatini mu kinyarwanda akaba ari Kristo urumuri rw'amahanga tugenekereje nk'uko ibivuga abashumba ba kiliziya ni bonyine bafite ububasha bwo kugenzura byose kugira ngo bagumane ikiri cyiza bityo ingabire zose uko zitandukanye kandi zikuzanya zifatanye mu kugirira akamaro abantu bose gukora gutyo mu gusohoza ubwo butumwa ariko ntago bahamagariwe ku buryo bwihariye kutazimya roho w'Imana bafite izo nshingano bafite ububasha bwo kugenzura byose kugira ngo bagumane ikiri cyiza kugira ngo bakomeze gushishoza amenye ko roho koko ari roho mutagatifu ko ingabire turuka kuri roho mutagatifu bagafasha kugira ngo izo ngabire zose rero zitandukanye ariko kandi zuzanya zigirire akamaro abantu bose zigira akamaro ingingo zose bavandimwe bakunze ba radio Mara Rwanda dusoze tuvuga muri make kuri ino ngingo twaganiriye ivuga kuri kiliziya umuryango w'Imana
umubiri mayobera wa Kristo n'ingoro ya Roho Mutagatifu. Kuko ibaruwa Pauli ntwandikiye Tito ibivuga umutwe wa kabiri mu murongo wa 14, Kristo yitanze kubera twebwe kugira ngo aturokore ubugome bwose kandi yihangira umuryango ugenewe kuba ubukonde bwe. Nanone ibaruwa ya mbere ya Petero umutwe wa kabiri murongo wa 9, umwanditsi mutagatifu akongera kutwibutsa ko turi umuryango w'Imana. Aragira ati, naho mwebwe mu rubwoko bwatoranyijwe, imbaga y'abahereza bitambo ba cyami, ihanga ritagatifu, umuryango Imana yironkeye, kugira ngo mujye mwamaza ibigwi byo bahamagaye avana mu mwijima akabindiza mu rumuri rwe rw'agatangaza. Abantu binjira mu muryango w'Imana babikesha ukwemera n'abatisimu. Abantu bose hamagariwe kurema umuryango w'Imana kugira ngo muri Kristo abantu bose babe umuryango umwe, umuryango w'Imana umwe rukumbi. Ariko ibyo ngibyo Imana ibikora nta gahato, ahubwo iratureshya tukaza tuyisanga ku bushake. Kiliziya ni umubiri wa Kristo. Ku bwa Roho Mutagatifu n'igikorwa cye mu masakramentu, cyane cyane Ukaristiya, Kristo yapfuye kandi akazuka ahindura umuryango w'abemera umubiri we. Mu bumwe bw'uwo mubiri harimo ingingo nyinshi n'imirimo itandukanye. Abawugeze bose bunze ubumwe hagati yabo, kandi ku buryo bwihariye bunze ubumwe n'abababaye, abakene n'abatotezwa. Kiliziya ni uwo mubiri Kristo abereye umutwe, ibeshwaho nawe, ikabaho muri we no ku bwe. Kristo abana na Kiliziya kandi akayibamo. Kiliziya ni umugeni wa Kristo, yarayikunze kandi arayitangira, yisukuje amaraso ye, yagize nyina w'abana b'Imana bose. Kiliziya nayo ni umubyeyi wacu. Kiliziya ni ingoro ya Roho Mutagatifu. Roho Mutagatifu ni nk'umutima w'umubiri mayobera, ishingiro ry'ubuzima bwayo, ishingiro ry'ubumwe bw'ingingo nyinshi n'ubukungu bw'ingabire n'impano ze. Roho Mutagatifu aduha ingabire zinyuranye, ariko kugira ngo twunge ubumwe hakaba ubumwe bw'ingingo nyinshi ko dutandukanye, ndetse n'izo ngabire n'impano byose bikaberaho kubaka umubiri umwe. Bityo rero Kiliziya ku isi yose ni umuryango ukomora ubumwe bwawo mu bumwe bw'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Bavandimwe bakunzi ba Radio Maria Rwanda, dusoreze hano ikiganiro. Ndabashimiye mwese abari bagiteze amatwi n'abari kongere gutega amatwi Radio Maria Rwanda, bateze amatwi ikiganiro isambira 15 ndetse n'isamunani z'ijoro. Mwese rero ndabashimiye ko dukomeza gufatanya ubutumwa mu kwamaze inkuru nziza twifashije Radio Maria Rwanda. Mbifurije umugisha w'Imana mu izina ry'Imana Data na Mwana Roho Mutagatifu. Mwari kumwe na Padiri Senane Frem umugeza gahunda za Radio Maria Rwanda naho ubutaha. Tumenye inyigisho za Kiliziya. Urashaka gusobanukirwa n'amahame ya Kiliziya? Waba se ugishidikanya ku nyigisho Kiliziya tugezaho? Tega amatwi ikiganiro Tumenye inyigisho za Kiliziya.